Kuko ntabwo dushaka. Yavuze iby'ubupange, noneho yabereye. Nagira ngo mwibarize. Reka twereke abagore rero ukuntu twimereye, sibyo? Njyewe niyemeje ko, sibyo, nta mugabo cyangwa se umusore uzigera aza kuwusenyera urugo, kubera ko mfite ingero z'abagore benshi basenye ingo, ugasanga umugabo araje akamuhereza inote ya 5, akamuhereza 50, akamuhereza 100,000, kugira ngo agire gute? Amuhonge, amukure muri rwa rugo. Ese ubundi dutekereje rimwe, kabiri, gatatu, birakwiriye ko umugore yakavuye mu rugo rwe kubera ya mafaranga yahawe na wa musore cyangwa na wa mugabo? Birakwiriye? Yego nibyo, banyita Kiwi, ariko banzi neza banyita Eugene, biterwa n'uko wifuza kunyita. Ndi umukomedi wa mbere mu Rwanda, ariko nkaba umudriver mwiza cyane. Aba diaspora cyangwa se Abanyarwanda tumaze gukorana barabizi, bantangira ubuhamya. Nimba nawe wifuza umushoferi mwiza cyane cyangwa se driver, amasaha 24/24, telefone yanjye ntabwo ijya ivaho, haba mu ntara, haba muri Kigali, amasaha yose nagutwara. Muri iki kiganiro ngiye kuganira n'abamama bagiye batandukanye babiri bafite byinshi cyane bashobora kuba baza kudusobanurira uko babyumva. Ese wowe ubyumva gute? Nanjye mfite uko mbyumva. Muri comment muzatubwire. Meze bite? Sawa. Meze neza. Mwese mumeze neza cyane, ndi kubibona, ariko no ku maso murasa neza. Nishimiye kuganira namwe. Yego. Aya masaha turi kumwe aha ngaha, ndi kumva nezerewe cyane kuba turi kumwe. Cyane bikomeye, natwe turanezerewe kuba turi kumwe nawe. Icyo umuntu usenga muri mwebwe? Njyewe ndasenga. Ukunda Imana cyane? Cyane bikomeye, kuko nta n'ikindi nakora mbere y'Imana. Wow, nanjye ndi umwe mu bantu basenga, ariko ngiye nsenga ku Isabato. Wowe usenga ku wa kangahe? Ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi, seven day. Wowe wa? Njyewe nsenga ku munsi wo ku cyumweru. Okay, ubwo nsanzwe duhuje. Isabato nziza rero. Umunsi w'umunezero. Sawa. Okay, hari ibintu tugiye kuganiraho mu buzima busanzwe bigenda bibaho umunsi ku munsi, tugenda duhura nabyo. Mbere ya byose, urubatse? Yego, ndubatse, mfite umugabo n'abana. Okay, nawe dusobanurire, urubatse cyangwa? Yego, ndubatse, mfite umugabo. Murakoze cyane. Nanjye rero ndi umusore, yewe utanafite n'umusheri. Nzagusengera umubone kuko urashaje. Ntabwo ndasaza, ndacyari muto, ukabyara we. Ni umuhungu. Aba bamwita umuhungu. Mbese ubwo bitandukaniye no gusaza? Oya, ntabwo arasaza, imyaka afite hari imvu ubona nazihari. Nzego, ndacyari umusore. Oya, ntabwo njya ntera. Bajya baza nkabaterera kanta, wabona nawe bigize utyo. Okay. Ariko mutaza kundeba mu gihorihori. Ese ko kugira ngo mparebe mbona bisaba ko ngira gutya? Nsanze ariko buriya ikintu maze kubona, abagore muzi ubwenge bwinshi cyane. Muranshutse, nubika umutwe hasi nk'intama. Ndetse wawubikiraga iki ubyihorera? Ubwo nyine ibishatse kuvuga ngo twebwe turakuze kukurusha. Nyine ndi umugore utari umugore, bishatse kuvuga ngo icyo nashaka kugeraho cyose nakigeraho. Wakigeraho. Bishatse kuvuga ngo wowe uko byagenda kose, uko nashaka kugushuka kose, nagushuka kandi nkabigeraho. Ni ikintu nishatse kuvuga, niyo mpamvu nyine wunamye nkareba aho nshaka kureba. Ariko niyo mpamvu akenshi hari igihe rimwe na rimwe usanga hari ukuntu umukobwa aba yaragize ipanje umuhungu. Ibyo ni wowe ubivuze. Ntabwo nababeshya. Urabizi wowe ra? Oya, nanjye ntabyo nzi, ntabwo nzi ko umuntu ahindura undi panje. Ntabwo ubizi? Ntabyo nzi. Ikintu nzi ni urukundo, ahubwo wabona ubikora kubera urukundo. Uzi ikintu gitangaje mu buzima se? Oya, uzi ikintu? Oya, hano tugiye kuganira kandi tugiye kuba sérieux, sibyo? Tugiye kubwiza Abanyarwanda ukuri. Hano turimo turaganira njye namwe. Uyu munsi ushobora gusanga abasore cyangwa se abagabo, hari ukuntu umukobwa ashobora kuba yagushuka ukaba wamuhereza 5, ariko ikintu gitangaje, mushiki wawe ashobora kuba yaguhamagara akakubwira ngo wanyoreje 5,000, ukamubwira ko ntayo. Birashoboka cyane. Abagore, igitsina gore, reka no kuvuga ngo abagore, kuko nimvuga abagore harimo abatari bwiyumvemo. Igitsina gore tuzi ubwenge cyane. Mpamvu tuzi ubwenge, arakubwiye ngo unama, urunamye. Kuki utavuze uti ntabwo bikunda ko ndi bwuname? Nariko ningusaba bya 5 urabimpa, kubera ko hari icyo nawe uri kuntekerezaho kirenze icyo utekereza kuri mushiki wawe. Uri kubyumva utarata, nawe tubwire. Mushiki wawe ni mushiki wawe, simuvukana? Icyo yagusaba cyose ntabwo ariko wakimuha. Ariko njye tutavukana, nunkenera, n'ubu nkeneye, ni uko ibyo nkeneye nanjye uri bubimpe, kubera ko nutabimpa uraba ufite ubwoba bwo kumpomba. Kandi koko nutabimpa, nanjye ndagira izindi nzira ndi bugire gute, ndi bunyuremo. Niba nakwerekaga ko nkukunda, nkakubwira ngo ndumva nshaka 5, ukabinyima, ndahita ngenda gakeya mu rukundo rwanjye nawe. Usibye ko aho ngaho iyo haje amafaranga nta n'uruba ruhari. Ariko ntabwo uko wita kuri chéri wawe cyangwa ku nshuti yawe ariko wakita kuri mushiki wawe, ntabwo bibaho pe. Uraguciye mu ijambo, urabizi se? Ntabwo umukobwa umwitaho kubera ko ari chéri wawe, ahubwo we araguhamagara, akiguhamagara ntabwo umenye uko ibitekerezo byawe bigenze, bigashiduka ukanze akanyenyeri. Ibyo ntabwo mbizi, ni wowe ubizi. Uzi impamvu nkubwiye gutyo? Ni uko ubu udashobora gukanda akanyenyeri atakubwiye ngoma. Impamvu umuha ni uko uba ufite ubwoba bwo kumuhomba. Kandi ikindi, abakobwa tuzi ubwenge, igitsina gore kizi ubwenge. Nzi neza ko icyo umukobwa ashaka cyangwa icyo umugore ashaka atagomba kukibura. Nakemera nkaguhombya, icyo nshaka nkakibona. Mushiki wawe, kuko ari mushiki wawe, ubwo bwenge ntiyabubona, ariko nawe afite abo yakemera agahombya, icyo ashaka akagira gute, akakibona. Bishatse kuvuga ngo rero ntabwo njye naguhamagara ngo ibitekerezo byawe biyobe, umpe amafaranga ntayakwatse, ahubwo kuko uzi ko hari icyo nkeneye cyangwa uzi ko anayakwatse, niyo mpamvu uri bukande iki, akanyenyeri. Bishatse kuvuga ngo wowe kuko unkeneye, yego urampa icyo nkeneye. Bivuze rero ngo mwantugize ipanji, niyo nibyo nari ndi kuvuga. Ipanji ni wowe ubyivugira. Oya, ntabwo ari ipanje. Ese twakugira ipanje gute? Ni urukundo, babyita urukundo. Kandi buriya urukundo tuvuga, ntabwo muri iyi minsi urukundo ruriho ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu ndamukunze tuzabana. Wowe kuko undeba ukanyitegereza, ukambwira ah uriya muntu buriya ni nimuha 5 hari ukundi kuntu nanjye ndi bumukenere akanyumva kuko wampaye 5. Ariko mushiki wawe numuha 5, uzumva ko yamuhaye ngo agende ahahira abana, utamufite, utarabagira, ukiri mukobwa, agiye kugura amavuta yo kwisiga. Mushiki wawe ni mushiki wawe. Uzanayamuha umusaba, uzamuha 2 umubwira ati mfura turiya dupantaro. Cyane. Yego, ni kuko hari icyo nyine uri kumugomba. Ariko ririya ntago ari ipanji nk'uko wabitekereje ngo twabagize ipanji. Ibaze umukobwa yagize umuhungu ipanji, gusa ninde muhungu waba ukiri muzima ushobora kujya guhiga Ntago ibiceri? bibaho. Nyine abasore benshi bari mu gahinda kandi bari mu marira menshi cyane, ariko noneho bakaba nanone bari kuguruka na bashiki babo. Mushiki wanjye afite agahinda, cyangwa se mushiki w'undi musore ushobora gusanga aba afite agahinda kenshi yuko musaza we ashobora kuba afite ibiceri, kandi akaba abirekurira abandi bantu ku ruhande, ariko we akaba amuhamagara, akamubwira, akamutera shida, akamubwira ati mbabarira bimeze gutya na gutya, ariko ugasanga ntabwo ashobora kuba yamwumva, ariko undi mukobwa akaba ashobora kuba yamwumva byihuse cyane. Nyamara nubwo muri kongera umusazi, ntabwo ndi kubeshya. Oya, ntabwo urasara. Umuntu kugira ngo asare nuko abanza kwibagirwa. Nugira ibyo wibagirwa, tuhita tubona ko watangiye gusara, ariko ntabwo uri umusazi. Bishatse kuvuga ngo rero mwihangane mwabahungu mwe, ntimukabipanje, mumenye ubwenge uhereye none nyine. None se kubera iki mushiki wawe adashobora kuba yakoresha strategy izo arizo zose ku buryo ashobora kuba yagukuraho amafaranga nk'uko wa mukobwa wundi wo ku ruhande yagukuraho? Ufite mushiki wawe, niba ntayagukuraho, bishatse kuvuga ngo nawe azaze mwigisha ukuntu azajya yagukuraho. Ntabwo chéri wawe ari ugukuraho amafaranga gusa, ahubwo no mushiki wawe yayagukuraho nk'uko mama wawe yagukuraho. Yego, ahubwo mushiki wawe niba atabizi azaze mbimwigisha, ubwo afite ikibazo. Noneho ikintu gitangaje rero muri ibyo byose, ku bana b'abakobwa uyu munsi bo bakorera amafaranga yabo, uba ushobora gusanga bita ku babyeyi babo. Nka mama we, uba usanga mama we nimba amuhamagaye akamutura ikibazo, ako kanya ahita akanda akanyenyeri, cyangwa se murumuna we yagira gutya yamuhamagara akamutera ikibazo, ako kanya ahita amukandira akanyenyeri. Ariko umuhungu aramutse amuhamagaye, akamutera ikibazo, akamutera shida, akamwinginga, akagira gute, hari igihe we yanga kuyamuha. Wowe urabyumva gute? Rero reka nkubwire, mu by'ukuri buriya Imana ijya kurema, sibyo, yaremye Adamu na Eva. Ndi kumva imaze kurema Adamu na Eva, irangije avuga ngo: "Uyu azaba umugabo, uyu azava mu rubavu rw'umugabo." Uri kumva? Noneho rero nubwo wenda mama wawe yakubyaye, sibyo, akaba ari kukwaka amafaranga, ariko sentiment ziri muri rwa rubavu rwawe. Uri kumva? Nubwo wenda utaramenya neza ko ari urubavu rwawe, ariko buri rubavu rwawe urarwumva, urumenya mbere y'uko mubana, sibyo? Iyo urumenye mbere y'uko mubana rero, niyo hantu utangira kujya umusettingira bya 5, ukamwoherereza bya 5 kuko abigusabye, sibyo, ukamurutisha mama wawe. Ariho hahandi uzava mu rugo, wowe musore nawe mukobwa, ariho muhura, umugabo n'umugore bagahura, sibyo? Ese reka nkubanze nkubaze, ubu umugabo n'umugore ntibarwana bakamenana ijisho, umwe agakuramo undi amenyo, ko ntawe utaha ngo atandukane n'undi? Ko bagufunga wowe mugabo, umugore akaza ati: "Mundekere umugabo." Wabyumvise? Ikintu nashatse kukubwira ni rwa rukundo ruri muri wowe, ruri no muri we, kandi udafitiye mama wawe cyangwa mushiki wawe. Utitwaza ngo abagore, ngo abakobwa, ngo igitsina ngombwa, ngo twabahinduye ipanji. Oya, ntabwo ariko bimeze. Nyamara uramonda, ntago noga. Uranoga, uranoga. Ahubwo noga, noga kino kintu. Noga. Kireke, kubera ko Kiveho. Tukigumyeho nta n'ubusobanuro twabona, kuko uri kudushakamo ibyo tudafite. Rero umukobwa nakora akamenya mama we, akamenya bene nyina, umuhungu akamenya na papa we, umuhungu agakora akamenya mama we, akamenya na chéri we, ntuzabimuhore. Ubwo niko nyine ateye. Ahubwo nibareke kwangiza, bizigame ejo hazaza, ntabwo bazi ngo bimeze gutya. Ikibazo cyanjye kiragira giti: ntabwo umusore izo nshingano zose uvuze azikora, ntabwo azubahiriza. Mama we uvuga ngo mama we, urumva, mama we amutera shida, urumva, mushiki we akamutera shida, papa we akamutera shida, akamubwira ati: "Reka da, nta kintu ndiho." Ariko telefone, ariko ako kanya bakimara gukupa telefone bombi, chéri umukobwa runaka wundi agahita amuhamagara, akamutera shida. Ewana ako kanya nta kintu, ewana ako kanya nta kindi kintu aba afite cyo kwisobanura, we ahita akanda akanyenyeri akayohereza. Aba afite ubwoba bwo kumuhomba. Afite ubwoba bwo Nta kumuhomba. n'ikindi gisubizo, ni icyo nakomeje kuguha. Reka njyewe noneho nkwibariza ikintu kimwe. Uri umusore, uri umukire, ufite amafaranga, sibyo? Ese ntugize imbaraga zo kujya gushaka umukobwa mugenzi wawe, nawe ni inkumi, ni umukobwa, wowe uri umusore, ahubwo ukajya gushaka umugore w'undi mugabo, sibyo? Ukajya gushaka umugore w'undi mugabo kuko ufite iki? Amafaranga. Nanjye ni ikibazo nshatse kukubaza: ese ubiterwa n'iki kuzi kuriya mugore afite umugabo, yanabyaye, afite abana, wowe ukaba ugiye ujyanye amafaranga kugira ngo umukure ku mugabo Ubundi we? Mugani ko watinze Ese ku basore, watinze ku basore? Ngewe icyo kintu nshaka kugira ngo natwe tukubaze. Nkubaze unsubize. Ese wowe utekereje ute kujya kureba uriya mugore ufite umugabo kandi uzi ko afite n'abana? Utekereza, ngaho mbwira impamvu utekereje kujya kumureba mu rugo iwe cyangwa ukamuha urwo rukundo. Wowe wagumye gutinda ngo ku bakobwa, ngo umukobwa ngo araza ngo akansaba ngo 5, ngo mushiki wanjye, ngo mama wanjye. Noneho nanjye icyo kibazo ndakikubajije, cyisubize. Iki kibazo kiraryana rero, iki kibazo kirakomeye cyane kugira ngo nyisobanure. Biransaba gutekereza cyane. Kuki se wowe waduhatirizaga gusubiza n'ibisubizo tudafite? Nanjye nkubaze. Mbaza, nta kibazo. Subize, wambabare ukabanza ugasubiza uyu mubyeyi. Njye kuri iyo ngingo ndumva iragoranye cyane kugira ngo mbashe kuba nayisobanura. Nyine ndi kumva ari agatego unkubise gakomeye cyane. Eh? Niba nagomeje kumva wihata ku gitsina gore, ngo abasore, ngo umuntu, ngo umusore, ngo mama we, ngo mushiki we, ngo kuki ngo umukobwa ngo yaguhamagara ngo ukamuha 5, ngo utabihaye mushiki wawe ngo cyangwa mama wawe, wowe kubera icyo uhaguruka mu rugo iwawe ukajya gushaka umugore w'undi mugabo? Ikindi umuntu aba yishakira niwe arwana. Iyo wagwana. Uransekeje, wagwan. Wagwan. Vuga mu Kinyarwanda, aho abantu bose ntabwo bazi izi slang dukoresha, izi mvugo dukoresha z'iki gihe. Nawe navuze ngo izi mvugo abantu bakoresha muri iki gihe, iyo wagwan ntabwo abantu bayizi. Ushobora no kuvuga uti: "Jyewe bagiye kumutereta ngo anyihere kuri bya bintu bya wa mugabo we." Ibyo biba bihagije. Wowe babyumva, iyi mihanda irimo abantu benshi bagiye batandukanye, umuntu aba agerageza ibi ni byo abantu bakora. Barabikora. Ndi kurebana, ariko ntabwo ibi bintu byo mbikora. Kuko njyewe ikibazo nakubajije nakikubajije nshaka, kubera ko nabonaga wibanze ku gitsina kobwa kisaba amafaranga kigira gute. Se wowe musore ushaka kuyashyira umugore w'umugabo, ubizi ko afite umugabo, afite n'abana, afite urugo, ari na marié, akanabikubwiza ukuri, kubera iki wowe ufata intambwe ukayitera ukajya kumureba? Ya, ku mugore ho birumvikana, nta rundi rukundo umuntu aba afite rundi, uba ushaka, uba wishakira wagwan umukuri. Ese mubiterwa n'iki gusenya ingo z'abubatse, abasore? Kunshyiramo njye ntabwo ndi ndekaraye. Mu kanya wavugaga ukavuga ngo, mu kanya ukavuga ngo abasore ngo kuki, ngo abasore ngo kuki. Nanjye ndakubaje ngo abasore, sibyo? Urabizi neza ko uri umusore, urifashe, ukundanye n'umugore, urabizi neza nk'uko yabikubajije uyu nguyu ko yubatse, yewe yaba ari marié yaba atari marié, ngaho utangiye kujya umutereta. Ese nkubaze, abahungu bagenzi bawe nk'iyo unabo babaze, dore ngabo, nk'iyo bifashe bakajya muri urwo rukundo, ese muba muri gutekereza ko mutarimo mwangiza rwa rugo? Kuko bo ubwabo bifata bagateretana bakabana, ntabwo cya gihe wari uhari. Ni wowe ndi kureba. Tayari. Ntabwo wari uhari. Wenda bamaze imyaka 2 cyangwa umwaka cyangwa iki, reka tunavuga kuri ex wiwe, sibyo? Murifashe, urifashe, ugumanye na wa wundi mwahoze mukundana. Reka tunavuge ko wenda mutakundanye, mukundanye vuba muri iyo minsi. Ese ko uri gushaka gusenya rwa rugo, ubundi wumva bikumariye iki? Tubwire nkawe, ntabwo birakubaho n'umugore w'umugabo cyangwa se ushaka uwo mu muntu uzi wavuga? Ku myaka yanjye mfite, mu bunararibonye bwanjye nabonye, ntabwo birambaho, nta nubwo ndanabigerageza, yewe nta nubwo ndabona uwo byabayeho. Ariko ubwo ngiye ukuntu nabisobanura, ubwo umusore ushobora kuba yagerageza gutereta umugore w'undi mugabo, bivuze ngo hari ibyo aba ashaka gukemura wenda biba byarananiranye muri urwo rugo. Oya, nta byo kunanirana, nta biri aho ngaho. Uri kumva, abakobwa barahari, uri kumva, yewe hari n'abadamu, hari ba bantu hari umukobwa utarabyara ukiri mu rugo iwabo, hari na wa wundi wabyariye mu rugo iwabo utegereje umugabo, ariko nubwo yabyariye mu rugo iwabo nawe ategereje umuntu bazabana, sibyo? Hari n'uwagize ibyago apfusha umugabo, sibyo? Icyo nagira ngo mbwire abasore bari gushaka kwinjirira ingo zubatse, ntago abakobwa babuze, hari abantu bari hanze aha bakeneye abagabo. Icyo nagira ngo rero mbisabire ni ukuri muhagararire aho ngaho, sibyo? Ngewe nicyo kintu nagira ngo nkubaze: ese wowe urimo urabyumva ute ku icyo kintu? Kuko ntabwo Yavuze iby'ubupange, noneho yabereye. Nagira ngo mwibarize. Reka tukwereke abagore rero ukuntu twimereye, sibyo? Njyewe niyemeje ko, sibyo, nta mugabo cyangwa se umusore uzigera aza kunsenyera urugo, kubera ko mfite ingero z'abagore benshi basenye ingo, ugasanga umugabo araje akamuhereza inote ya 5, akamuhereza 50, akamuhereza 100,000, kugira ngo agire gute? Amuhonge, amukure muri rwa rugo. Ese ubundi dutekereje rimwe, kabiri, gatatu, birakwiriye ko umugore yakavuye mu rugo rwe kubera ya mafaranga yahawe na wa musore cyangwa na wa mugabo? Birakwiriye? Wowe nsubiza, birakwiye? Yewe, icyo ntabwo ngusubiza sahizi, sibyo? Ahubwo wongeye kubaza: ese wowe wa musore we, urabyumva uti? Tubwire uko ubyumva. So ngiye rero ukuntu ndi kubyumva, sibyo? Ese reka nkubaze nk'urugero rwa hafi. Reka yanjye, reka nkubaze nk'urugero rwa hafi, sibyo? Nk'ubu nkanjye, sibyo, njye mfite amafaranga yanjye, sibyo? Mfite imodoka, mfite akazi keza, sibyo? Nk'ubu ngubu nkawe ndaje ndakubwiye nese ubundi iyo kirinda tugari uko meze gutya, ubundi wanyemera? Njyewe ntabwo nakwemera. Kubera icyo utanyemera? Impamvu ntakwemera, buriya ibintu ni ibintu bishira. Imodoka barayigonga, inzu barayisenya. Nk'ubu noneho ibi bintu byo gusenya amazu nta bintu byo kuvuga ngo umuntu aratuye cyangwa ntabwo atuye. Ubaye utuye mu manegeka, ugasanga ndakwemeye baransenyeye, ejo ugasanga uwo nataye ahubwo yubatse etaje. Ubu ntabwo wakemera. Edo, ni ukuri mu myaka ntabwo. Ubu ngewe sahizi umwanzuro nafashe ni uw'uko naburara nabwirirwa ngomba kuguma hamwe n'umugabo wanjye, urumva? Ibintu byose tukabifatanya, tugaterana inkunga, icyo tugeraho tukakigeraho. Mbese Nta musore n'umwe ushobora kunshuka cyangwa umugabo n'umwe ushobora kunshukisha. Mbese ndamutse nguhaye ibirenze iby'umugabo wawe yaguhaye, sibyo? Nkakwereka urukundo rurenze urw'umugabo wawe, ntabwo ushobora kuba wabyemera, njye nawe tukikundanira? Urwo rukundo rurenze urw'umugabo twateretanye mfite imyaka 20, afite ingahe, tukabana, tukaba tumaranye imyaka 10 tukabyarana abana babiri. Se wowe urwo rukundo waba uri kumpa ni rukundo bwoko ki? Hari umwana wawe nawe ndi kureba, ariko iyo ndebye ba bana, nubwo papa wabo adahari, mba numva umutima wanjye unezerewe. Wowe rero ntabwo wanshukisha ibintu, ntabwo byakunda. Njyewe nshobora kuzajya nguha keya yenda zirenze iz'umugabo wawe aguha, urumva? Ugasanga wenda njyewe mu mwanya kurenza uw'umugabo wawe aguha. Ntabwo byakunda, kubera ko igihe mba maranye nawe ndakizi. Izo keya nanjye ngomba kuzigiramo uruhare kugira ngo nzibone. Reka mubwize ukuri, njyewe ndashaka kuzajya nywera ku mafaranga, urumva? Njyewe nkajya nkubonera umwanya wa buri munsi, sibyo? Buri kimwe cyose wifuza, umunezero wose wifuza utabonera mu rugo rwawe, njye ndi tayari kuwuguha. Ntabwo wabyemera? Reka rero hano ngusubize. Njyewe ntabwo nakubonera umwanya. Impamvu, ngira igihe cyo kwita ku mugabo wanjye, nkagira igihe cyo gusenga, nkagira igihe cyo kwita ku bana banjye, nkagira igihe cyo gukora izindi nshingano. Ntabwo nabona umwanya wo kuguha kugira ngo nawe umpe umwanya wawe. Kabiri, ayo mafaranga waba umpa nta kintu yamarira mu gihe natandukanye nande n'uwo namenye mbere y'uko nkumenya. Ahubwo reka nkubwire. Ukuri bibaye byiza. Turakubenze. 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 Ahubwo Ahubwo igendere. Ikiganiro cyanyu. Genda, genda, genda. Ikiganiro cyawe turagihaze. Urakoze, urakoze, kubera ko yewe nta nubwo byanashoboka nyine. Ahubwo nari ndi kugira ngo nibwirire abagore, uyu mugabo reka tumwirukane. Noneho wageze kure, nagende. Reka tubibwire rata. Wa mugore we, niba uzi neza ko umugabo atakunyura mu buriri, senga Imana iguhe kunyurwa. Abenshi basohoka bajya gushaka abandi bagabo cyangwa abandi basore, bamwe bita ngo barapfuburwa, ngo bagira gute. Ndi kuvuga gake kugira hatagira umuntu ubyumva, nubwo ariko ntabwo iri kuvuga cyane. Ndi kukubwira wowe wa mugore we, menya ubwenge, nyurwa. Niwamara kunyurwa, unasenga Imana iguhe kunyurwa, umugabo uko bizagenda kose uzishima. Kabiri, umugabo niba ari umukene, twababwiye inshuro nyinshi zitandukanye uburyo ushobora kwiteza imbere uhereye ku giceri cy'100, uburyo ushobora kwiteza imbere ufite 1000. Umugabo nazajya aguha inote y'1000 ngo ujye guhaha, ayaguhaye saa 2, nyereka urangure utunyanya cyangwa ibitunguru by'1000, uze ubicuruze ukuremo 500, nurangiza ujye guhahisha cya cyatanu, muzakirya saa 6 na nijoro, kandi do bizavamo. Ibyo tubabwira ni ukuri. Wijya kwirukankira uriya uri kuguhereza amafaranga ngo nibwo uzasirimuka, oya. Namba kuwo mwabanye, umunambeho wowe n'urubyaro rwawe. Wikisenyera urugo kubera ubwenge buke. Ntabwo mbatutse, ariko murabizi ko tubabwiza ukuri. Yego, tugomba kubabwiza ukuri, kubera ko abagore tugira ubwenge budatekereza ejo hazaza. Ibyacu ni ibya hafi aho. Menya ubwenge rero. Imana ikomeze kubarinda kandi Imana ijye ibashyigikira. Nimwite kuri bariya babashuka, babashukishije ibyabo barabivunikiye, namwe muvunikire ibyanyu. Imana ibahe umugisha, tuzasubira kandi turabakunda.